Ahangaha nahabereye impanuka nk'uko mubibona, ni imodoka rwose ubona ko yangiritse mu buryo bukomeye cyane. Ikintu cyatumye uyu mugabo asa n'ashiraho umwuka, ubundi bakora accident yaragihumeka, ahubwo ikintu cyaje kubaho nuko iyi modoka zimwe bita ama breakdown yaje kumukuraho indi modoka, noneho bigasanga breakdown nta mbaraga ifite zo kuba yayikuraho iyo modoka yindi, bikaza kurangira imodoka ko bagendaga bayizamura ikongera ikamanuka yatsikamira imodoka Pastor Theogene yarimo, ariho kubera kuyihagurutsa gutyo yongera ibituraho, byaje kurangira bashize mu mwuka bakitaba Imana. Yari ari kumwe n'umukameramani we bavuye mu gihugu cya Uganda. Nk'uko ubibona ni inkuru ikomeje kugenda ishengura imitima ya benshi, ariko twese niyo turi kugana kandi nizera ntashidikanya ko buri muntu wese